Namoro? Murabo mwese? Ndagira ngo rero mbashimire cyane kuba mwaragize ubushake bwo kwitabira ibitorero mukabisaba kandi mukemerwa mukaba mwaraje mwarahise. Ndanashimira ababyeyi banyu nubwo badahari ariko nimubabona muzababwire ababyeyi banyu nabo bagize uruhare mu kubafasha no mu kubasobanurira akamaro ko kuza mu itorero bakaba barashoboye kubashishikariza kuza bikabatinyura kuko rimwe na rimwe iyo umuntu atazi aho agiye atazi ibigize aho agiye bimutera impungenge si byo ariko iminsi muzamara hano muzabona ko izabagirira akamaro izabashimisha kandi muzabona ko muvanye ubumenyi mukeneye ubumenyi buzabafasha mu minsi muzaba muraha ariko buzanabafasha kuba abasore no kuba inkumi zihamye buzabafasha mu buzima bwanyu rero iminsi mwumvise ko ari 40 mushobora gutera ko ari myinshi ikaba yabateye ubwoba ugatangira gutekereza kuri gahunda mwari mufite na bagenzi banyu mbese ntidutakaje igihe oya muzabona ko atari gutakaza igihe muzabona ko bafitiye akamaro bifitiye n'akamaro igihugu ariko igihugu burya kibaka biturutse ku bantu kuri mwebwe ubwanyu icyo ni cyo nagira ngo rero iyo minsi rwose ntibakanga ahubwo muzajya kurangiza mwifuza ko byanakomeza ko byakomeza kandi ni nako twifuza ko bigenda hano rero hari ikipe hari timu izabitaho umunsi ku munsi mu byo mukeneye byose barahari bazabamenya ntuzajya impungenge izo arizo zose ndabizi ko muri mwe hari bake bafite ikibazo cy'ururimi ikinyarwanda bamwe batacyumva neza kubera gukurira mu mahanga kubera kuba mu mahanga ariko namwe muri bato abatavuga biga vuba ijambo umuntu akubwiye uburyo ndiho mbabwira mujye mugenda mubifata ubwo muzaba hari mumaze no kumenya ikinyarwanda ikinyarwanda rero nabyo mubishyire mu ntego yewe muzaba bishyire mu mihigo yayo kumenya ikinyarwanda kandi kuvuga ikinyarwanda neza impamvu mbivuze ni uko igihugu cyose icyo ari cyo cyose ubwo reka mbere yo kubiga mu mahanga uzabona biga mu mahanga cyangwa biga mu mashuri mpuzamahanga kenshi dukunze gukoresha ururimi rw'icyongereza bivuze ko ururimi rwashoboye gukwira isi yose rufite imbaraga ariko hari n'abandi abashinwa abadage spanish n'ibindi nabo bavuga ururimi rwabo rw'ubuyapani kandi bakavugira mu gihugu cyabo uko icyo gihugu gikomera n'ubwo rurimi rugenda rwo rwaruka ubu hari abantu biga ubushinwa bari hano mu rwanda kubera ko ubushinwa bwabaye igihugu gikomeye noneho ururimi rwacyo bikajyana igihugu rero kugira ngo gikomere kibashyira ku muco nicyo cya mbere kibanza iyo ibintu bidashingiye ku muco birapfa ku muco w'abantu ari nayo mpamvu itorero babwiye leta y'u rwanda igaragaza imbere ya perezida paul kagame itorero yarigaruye kuko itorero ni hamwe mu nzego zitorezwamo ibiranga umunyarwanda nyabwo bimufasha kuba umukobwa umugabo umugore uhamye uzageza nawe abyaye akuzukuruza arangwa n'indangagaciro nyinshi icyo rero ntibifate kwiga ururimi utaruzi neza ntibi gutera ikibazo cyo kwegera mugenzi wawe mukabiganira nk'ubu nawe uvuga ngo iriya jambo ko ku minsi yavuze bisobanura iki akakubwira bimufashanye rero ni ikintu nacyo cy'ingenzi rwose ubundi nagerageza neza nkavuga ijambo rifungura itorero hanyuma batanga ikiganiro ku mateka uyu munsi nahisemo kubitandukanya uyu munsi turafata akanya ko kuganira ufungura ibitorero hanyuma azajya undi mwanya wo kugaruka kuko mufite iminsi ihagije noneho tuganire ku mateka y'u rwanda iby'ingenzi n'ibyayaranze ibitorero rero mutangire ku ntego yo kwiyemeza ni ukuvuga ngo ndavuze ngo uyu munsi
ndifuza kugera ku kintu kiniki bivuze ko nta muntu bitorero mutangiye buri wese ngo niyemeje kugira ibyo ndiraho bitewe naho mvuye bitewe naho kandi bifuza kugera izina ryari muri iki indangamirwa tujya ni mwemeze rero kuba indangamirwa buri wese iri zina nkiriwe mu magambo buri wese avuga niyemeje kuba indangamirwa indangamirwa bivuze umuntu abantu bose bareberaho kumurangamira ni ukuvuga ntugire ahandi rero uretse kureba igitekerezo ukareba umuntu kuvuga ariko n'icyitegererezo nibandebereho ni ukuvuga abandi bakwigira kuba indangamirwa nibyo mwaje gutozwa nubwo musanzwe mufite muzasaba musanzwe mufite ibimenyetso indangagaciro zo kuba indangamirwa iryo zina rero ryanyu mutangire ari byo biba icyitegererezo cyanyu cya buri munsi guti mu myitwarire yanjye mu mikorere yanjye mu myigire yanjye ngomba kuba bandebereho ngomba kuba indangamirwa ngomba kuba icyitegererezo mu bantu no ku isi ubwo biravuga iki biravuga ngo mu minsi y'itorero igihe muzamura guharanira kuba indangamirwa ariko uravuga uti na nyuma y'itorero nicyo cyanzanye naje mu itorero ry'indangamirwa ngomba kuzahavana ibindanga bizatuma nzahora ndi icyitegererezo muri jyewe mu buzima bwanjye no mu mibanire yanjye n'abandi mu mikorere n'imikorere yanjye n'abandi ubwo nyuma y'itorero mu mashuri twigamo nari hari yari mwaje hari abavuye mu mashuri yo mu mahanga cyangwa se abazajya kwiga mu mashuri yo mu mahanga bivuze ko muzajya kwiga amashuri yo mu mahanga cyangwa mu mashuri yo mu mahanga muri abanyarwanda mufite pasiporo y'u rwanda mwebwe rero mugomba kugenda muri indangamirwa z'u rwanda mu mahanga mu mashuri nizamo mukiga mugatsinda mukabahanga mukabamera abazungu abashinwa abayapani ntibabarushe kera twageze twumva ko abazungu bafite icyo baturusha niganye nabo n'abandi tuganye nabo tujya muri kaminuza zabo ugatangazwa hari ukuntu natwe twajyaga twisuzugura ku buryo bihari hari ukuntu twatangazwaga no kumva ko abazungu baturusha ubwenge noneho wajya mu ishuri ukabona uratsinze urashoboje umuzungu ukaba ufite kwera burya ashobora kurusha ubwenge umuzungu ntiwumve ko dufite ubwenge twese nta bwenge bushingiye ku ibara ry'uruhu icyo rero mugihera ntimuzisuzugure aho mwiga naho muzaba mugiye kwiga naho mwigana n'abo banyamahanga abanyamahanga bateye imbere benshi bateye imbere kubera yuko bashyize imbere umuco wabo w'ikoranabuhanga umuco wabo bawushyira mu bushakashatsi mu bucukumbuzi mu buvumbuzi bashobora kuyubaka twebwe ntituganira ku mateka muzabibona twagize ibyago byo kugira igihugu cyaje n'abakoroni n'abanyarwanda aho kugira ngo badufashe kwiyubaka baradutanya tumara imyaka myinshi cyane dusenya igihugu abanyamahanga bahise bagisenya aho kugira ngo tukiyubake kandi ni umwubaka iwabo niyo mpamvu mubona bafite za kaminuza zikomeye bafite ibigo by'ubushakashatsi bikomeye bamaze imyaka myinshi cyane bo biyubaka ariko badusenya mwebwe rero mugende muvome y'ubumenyi muvome y'ubuhanga mwumvuga muti tuzasubira mu rwanda natwe twubake u rwanda rwacu rukomeye nk'uko ibihugu byakomeye iryo muzamubare bizaturuka ku ndangagaciro mukajya nawe akazi no muri isi indangagaciro zirangwa wowe ukagenda wumva ko ugomba kuba indangamirwa kuba indashyikirwa kuba bandebera mu mahanga mu mahanga muhasanga cyangwa se muzahasanga imico myiza nta hantu hari imico mbi gusa na kwigeza mbi ujya kuri nta muco mbi wawe aho umuco w'igihe uba ari mwiza ikiba kiri ni ingeso ariko umuco uba ari mwiza hari umuco mwiza rero muzasanga mu mahanga cyangwa mu bubona mu mahanga iyo mico myiza muzayige munayigireho muzasanga umuco mwiza wo gukora vuba muzasanga za kaminuza mwizamo abarimu babigisha neza amasomo bateguye mu buryo bwa gihanga ibyo muzabikopere mu ifati ibigize imico myiza yose mubona ishobora
kuzabafasha muri ubwanyu no kuzabafasha mugarutse mu gihugu cyanyu kugikorera no kucyubaka. Iyo mico myiza mwige muzadufashe muyidusangize. Ariko muzahasanga n'ingeso zidashobotse. Ujye muvuga muti izi ngeso ni ingeso mbi tugomba kuzitwara. Twebwe twaje kwiga hano turashaka ubumenyi, ubwenge buzadufasha, ariko ikitwa ingeso mbi z'aho hantu zo muvuge muti muzihama na hangaha ntabwo tuzitwaye. Hari igihe rero mwebwe kubera ko muri bato, burya abantu bato kubarera birashoboka no kubashuka birashoboka, biroroha kuko baba bagikura, baba mugikura. Niyo mpamvu rero mwebwe muzige iyo mico myiza y'aho hantu mba yo gufata muri muzana ingeso mbi muzihure. Ibiyobyabwenge ni ikindi kintu muzi nacyo. Ibiyobyabwenge, kokayine, urumogi n'ibindi nabyo hari ibihugu mu mahanga bibikoresha. Yewe hari n'ibihugu byandikijwe mu itegeko byemewe gukoresha ku biyobyabwenge atari ikintu kibi, nyamara byangiza ubuzima, byangiza ubuzima. Ubu ugasanga umusore cyangwa undi ntambwe ntashobora gusinzira atanyweye icyo kintu, ugasanga byakugiyemo ku buryo umubiri wawe utagikora, usa n'ikiyobyabwenge kugira ngo usinzire cyangwa se ubusinzi bukabije. Iki kibazo cy'ubusinzi mu rubyiruko ndetse n'ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge mu rubyiruko turagifite n'aha mu Rwanda, turagifite n'aha mu Rwanda. Iyo unyuze i Kigali hariya urugero ku Gisimenti hacamo saa saba saa munani z'ijoro, usanga urubyiruko nkamwe abakobwa abasore bakambakaba bakora ubusinzi, bakambakaba rwose kubera inzoga, kandi inzoga zikomeye, amawisiki, konyake n'ibindi. Ibyo rero ntabwo ari indangagaciro, ibyo byangiza ubuzima bwawe, byangiza na sosiyete kuko gutakaza imbaraga zo kuzigirira akamaro no kuzakoresha, ukanatakaza imbaraga zo kuzagira uburyaro kandi buhamye kuko ubuzima bwawe buhangirikira. Ibyo mubyumve, uyu mwanya w'itorero ni umwanya wo gutekereza ku bintu nk'ibyo bishuka urubyiruko, kubera ko urubyiruko nababwiye kurushuka ntabwo bwoye, birashoboka. Hanze rero freedom mwabona, liberty mwabona, icyo bita ubwigenge, muzajye mumenya gushungura. Gushungura ni ukuvuga guhitamo icyiza n'ikibi. Itorero nk'iyi ni umwanya wo kumenya, wo kwiga kongera gutekereza ku bintu no gushaka impamba. Nkumva nabitizeho ko mbizi ko mpamba narabanyaka mwinshi, nanjye narabizi. Inzu rero ishuka abantu cyane cyane mu gihe. Ni kimwe, niyo mpamvu ngo nyuma y'itorero mu mashuri tunyuramo yo mu mahanga, muzakomeze kuba indangamirwa, kuba icyitegererezo ku babandebe. Ni kimwe n'abiga mu mashuri mpuzamahanga yo mu Rwanda. U Rwanda ni igihugu kimaze gutera imbere ku buryo hari amashuri menshi twifuje kuzana mu Rwanda kuko tuyakeneyeho ubumenyi. Aho kugira ngo abana bacu bajye bajya kwiga mu Bwongereza, ngo bajye Harvard, bajye Boston, hari amashuri tuzana hano kugira ngo ubumenyi naho mu gihugu y'amashuri ahageze, akigamo n'abanyeshuri b'abanyamahanga. Hano mu karere ka Burera hari ishuri hariya ku Butaro ryigisha ubuvuzi, ubuganga, ni ishuri mpuzamahanga rikomeye, harimo abanyarwanda n'abanyamahanga. Abanyamahanga rero mwigana, mujye mumenya kubakira neza, kwakira neza n'ibindi mu muco nyarwanda. Mubakire neza, mubasobanurire igihugu cyanyu, mubakundishe igihugu cy'u Rwanda, ariko nabo bagere ku bamwe bishimye, banezerewe, babone ko u Rwanda ari igihugu cyiza. Kuko benshi muri bo hari abazi u Rwanda bazi Jenoside gusa, bakumva ko mu Rwanda uhageze bamwica. Namwe namenye ko u Rwanda rutekanye kuko ni mu bakundisha igihugu mu kibasobanurire. Ikindi ngo nacyagaruka ku ngeso. Abanyamahanga muzajya mubona hari ingeso bafite zitari nziza, ntibakazibigishe. Ntibakazibigishe kuko birashoboka. Bantu mukuzura wenda akomoka mu gihugu, reka ndaje kujya mvuga maze, akomoka mu gihugu runaka, ati n'igihugu iwacu turabikora. Ati iwacu ntabwo bibujijwe. Wowe umusobanuro umwe utari ko mu Rwanda ibi ntabwo ari umuco, ntabwo bitugendera, ntabwo twemera ibiyobyabwenge, ntitwemera n'ibindi bintu. Mubafashe n'abanyamahanga kwibona mu gihugu cyiza kandi kirabonera agace.
muyandi mashuri mu Rwanda twigamo tugomba gukomeza ubudashyikirwa twavanye ku rugerero mu ntara z'aha ubwo nahere ku cyiciro cy'abiga mu mahanga cyangwa abitegura kujya kwiga mu mahanga mu kwezi gutaha noneho nza ku cyiciro cy'abiga mu mashuri mpuzamahanga hano mu Rwanda hari rero n'abandi mu bari aha abaje barabaye indashyikirwa ku rugerero urugero ni ukuvuga ni abanyeshuri iyo barangije amashuri yisumbuye bitegura kujya muri kaminuza bafite ihuriro ryabashyiriweho bagira umwanya wo kuganirizwa wo kugira imirimo bakora kuganirizwa kuri nagaciro kugira imirimo bakora mu mirenge baturukamo noneho hakaba abandashyikirwa ni ukuvuga hari ababahanga kurusha abandi hari ab'intangarugero tugira ingorane rero yuko usanga iyo iryo huriro ryitwa urugerero mu buryo bw'itorero rirangiye hari abatakaza za ntangagaciro bahabaye basanzwe yaba indashyikirwa ariko ageze mu buzima bwo hanze ntakomeje kwitegereza mwebwe rero mwaje muhagarariye abo ngabo mugomba gukangura bagenzi bacu uyu ni umwanya wo kugira ngo mwongere mwisuzume muti za ntangagaciro twavanye ku rugerero aho twagiye kwiga muri kaminuza aho dukora kuko hari bagiye birimo aho dukora twaba twikorera twaba turi mu nzego z'urubyiruko ese izo ntangagaciro turacyazifite ese ntitwateze ute uyu mwanya wo kwisuzuma no kongera kuba umusemburo mu bandi hari rero n'inzego z'ubuyobozi bwo mu nzego z'urubyiruko hari abahagarariye inzego z'urubyiruko nk'ubuyobozi bayobora abandi iyo bora abandi burya ni wowe ugomba gutangira n'ubuti nanjye bandebereho ariyo magambo atatu nakoresha indangamirwa icyitegererezo bandebereho ariya muyafate azakomeze abarange n'ahandi icyakora kigize iri jambo ryanjye ntibiremerere cyane kugira ngo n'abashaka kugira umwanya w'uko twaganira baboneke icyakora njyaho kuri slide nagiye mbashyiriraho zimwe mu ndangagaciro nyarwanda ziri mu muco nyarwanda mu buzima bw'u Rwanda zigaragara zifatika ziza zabafasha kugera kuri kuba indangamirwa zihamye ko hano mu itorero ndetse na nyuma yabo hanyuma ziriya ndangagaciro ziri guherekezwe n'ibindi abanyarwanda bafashe nka kirazira ni ukuvuga ibibangamira indangagaciro ibituma imyitwarire ituma za ndangagaciro zitagerwaho ni bitoya ariko biri bugende bigaragara muzabona indangagaciro zaturanga mu itorero na nyuma y'itorero icya mbere ubuganga mugari nafashe 20 muri nyinshi zihari mu kinyarwanda ubuganga mugari batumva neza ikinyarwanda ni igihe cyangwa igifaransa mu cyongereza kuba inyangamugayo ni imwe mu ndangagaciro ya mbere iranga buri munyarwanda wese ituma buri munyarwanda wese urangwa nayo mu by'ukuri nta cyiza adashobora gukora umuntu w'inyangamugayo nta cyiza na kimwe adashobora gukora ikindi nta kimwe na kimwe ashobora gukora nta kibi yakora kandi nta cyiza cyamunaniye kubera ko ubwangamugayo nyine ni ukwanga kugawa iyo abantu bakugaye burya ni uko haba hari ibyo banenga iyo babuze icyo banenga rero ni uko uri umuntu wuzuye wa nyawe kuba inyangamugayo wenda hano hari abasenga hari abasoma bibiliya ikoro wanditse abasenga kenshi mu gitondo atangira asenga kugira ngo imana imufashe uwo munsi wose aze kuba gukora ibyiza namwe siba tugeze gusenga wose ajya asenga ariko mujye mutangira ngo uyu munsi ndashaka kuba inyangamugayo buri munsi uharanire kuba inyangamugayo mu itorero na nyuma yawe ikindi ubumwe urumva ko kuba inyangamugayo ni amahitamo yawe ibikuranga ariko mu bikuranga byawe hari n'ubuzima bwawe n'abandi abanyarwanda rero kuba amahitamo twahisemo kugira ngo dushobore kubaka igihugu kandi igihugu cyose gikomeye kibagera ku muco nayobwiye ariko burya umuco ufite ibyo biburanga umuranga rero hari ubumwe gushyira hamwe gukorera hamwe abantu iyo badafitanye ubumwe
nabona kibasho kugira ngo nta abadashika nyine nyine barabashwana baragwana bayicana ntacyo bageraho ubumwe ubumwe hagati yanyu ubumwe mu muryango ubumwe mu mirenge ubumwe mu tugari ubumwe ubutwari ubutwari nayo ni indangagaciro y'umuco nyarwanda ikomeye ubutwari ni ukuvuga guhora wiyemeje kugera ku ntego kandi ugashyiramo imbaraga zose kugira ngo ugereho hari amagambo ahuje ubutwari n'ishyaka bifitanye isano ishyaka na ryo ni ukugira ubushake bwo gukora kandi gukora neza kwitanga ubwitange umugabo ntabwo bishingiye ku gitsina abagore ntibumve n'abakobwa kimwe mu bintu minisita ntabwo ibanjije neza umugabo icyo bivuga ni ukuvuga guharanira gukora ikintu wagishyizemo imbaraga zose kandi ukakigeraho ntugawe nk'umugabo ntabwo ari uburyo bw'igitsina oya nk'umugabo harimo rero umugabo uriya ni umuranga harimo ibyo byose kuzerana n'agacuruzi mu gikuri hari ukubiyeho inyangamugayo ufite ubutwari ubwitange ibyo byose biba bigize icyo bita umugabo ntabwo ari igitsina kuko nitugera ku bibangamiye biriya muri bubonemo ikintu cy'ingenzi umwe nacyo kibafasha kumva umugabo icyo ari cyo ubwenge rero mu kinyarwanda buriya ntabwo ubwenge bwo mu ishuri gusa ubwenge bwo mu ishuri ushobora gutsinda physics ugatsinda mathematics ukuzuza ijana ku ijana ariko ubwo bukaba ubwenge bwo mu ishuri nyamara n'ubuzima ntabwo bufite dufite abantu b'abahanga dufatanyije turebeye ku mateka y'u rwanda u rwanda rwagize abantu b'abahanga mu ishuri bakiga bakazagira za PhD n'ibindi ariko abantu bateguye jenoside kuvuga gutegura kwica abandi gutegura gushora abandi mu bwicanyi ntabize muzasanga abaganga mu bitaro bishe abarwayi bavuraga uwo muntu azi ubwenge bwo mu ishuri ariko nta bwenge bwo mu buzima afite nta gaciro ko mu buzima afite ubwenge rero icyo bivuga ntabwo bwo mu ishuri ni ukuvuga no kumenya ibyo ukora byose ugatekereza uburyo bwo kubigeraho neza uburyo bwo kugera kuri iki kintu neza ni ubuhe ni ubuhe buryo nakoresha nabigenza nakwitwaramo ibyo mwumva bisaba kubitekerezaho no kwiyemeza nibwo bwenge ubupfura ni ukuvuga ni ukuba urangwa n'ingeso nziza zose n'imico myiza zishoboka niyo mpamvu ujya mu kinyarwanda umwana wa mbere bamwita bipfura kuko kumwita imfura ni ukuvuga ko bamwifuriza ko abandi bazajya bamureberaho akarangwa n'imyitwarire myiza imyitwarire myiza imfura nayo ikwije n'iya byose mu by'ukuri izi ndangagaciro nagiye mbereka muzifate mutazitandukanyije n'izindi kuko ziruzuzanya ntabwo imwe yonyine yihagije zigomba kujyana ziruzuzanya ubushishozi bujyana n'ubwenge ubushishozi ni ukuvuga ni ukumenya kwitegereza ugahitamo igikwiye n'ikidakwiye bwa bwenge ntabwo ukorera ubushishozi abasirikare n'abapolisi bazabigisha hano kumenya ubushishozi bwe n'ikiri mu bibaranga kumenya sitarategi wakoresha kugira ngo ugere ku ntego runaka umusirikare kugira ngo ashobore kureba igihugu bimusaba ubushishozi buhagije bwo kumenya aho umwanzi ashobora guturuka akaba yakora prevention mbere y'uko aterwa ubushishozi rero ni ngombwa mu buzima bw'abantu bose kwihangana murumva yuko habanje indangagaciro zijyanye n'ubutwari ishyaka ni kwihangana kubera iki abanyarwanda nabo babishyizemo n'agaciro zawe kubera yuko abantu iyo babana muri sosiyete abantu iyo babana muri sosiyete yose ibamo amakimbirane duhereye abantu iyo babana ari babiri iyo mwarenze babiri
amakimbirane mu buzima arasa amakimbirane rero yaje conflict ntabwo bivuze ngo abantu bahita bashwana barwane bicanye gusa ubwa mbere kwihanganana ugatekereza uti amakimbirane yavuye hehe noneho bwagushishoze bukagusaba kuyasesengura no kwihanganira mugenzi wawe hari umuntu muzasanga mudahuje hari imiterere idahuye hari imyumvire idahuye ariko atari uko ari nini sibyo kubera ahantu twakuriye buri wese hari ibyo usanga hari imyitwarire wafashe wamenyereye undi atamenyereye ariko atari imiti mbaho urugero hari abantu bamenyereye kubyuka kare bazindutse undi akaba amenyereye kuryama atinze undi akamenyera kuryama kare iyo mba muri sosiyete nta wundi umenyereye kuryama ati kuryama kare yumva utinze kuryama amubangamiye bisaba rero kwihangana waba utinda kuryama ntasakurize nyuma y'amasaha runaka ntasakurize uryama kare murumva n'urugero rworoshye bijyanye no kwihangana mu buzima bwacu n'aho turi hose duhura n'ibintu bisa kwihangana no kwihanganira abandi kugira ngo abantu bashobore kubana n'umugabo n'umugore benshi nabo ntimurashaka ariko muzageza igihe nabo bibasaba kwihangana byanze bikunze n'umwana n'umubyeyi muzareba byanze bikunze hari bibasaba kwihanganana n'ababyeyi bayo hari ibyo umubyeyi ashobora kukubwira ubutegeko ryewe ko umaze gukura mama arambwira gutaha saa tatu z'ijoro kuri jiwe maze kugira imyaka cumi n'umunani cumi n'icyenda makumyabiri none mama wumva nigomba kuba nyiri kuri ejo data cyangwa nigomba gutangira saa tatu kuki nyamara ngo umubyeyi afite impamvu ari kubwira ni ukugira ngo agire ibyo akurinda bisaba rero yuko burya abana n'ababyeyi nabo bagiye kwihangana ukihangana ukavuga uti nubwo nari nkeneye gukomeza kuba ndi kumwe na bagenzi bange saa yine saa tanu z'ijoro ariko aya masaha si meza umubyeyi aramusaba gutaha kare kugira ngo yige muri indi mirimo reka nihangane mwumvire murumva kwihangana rero ni indangagaciro yakubwira kwihangana n'ubworoherane birajyana toleransi kwihanganirana no korohera abandi murabona ko koroherana bifasha ubumwe niba muri ababyeyi ngo zirane indangagaciro nta n'imwe ugomba gutandukana n'indi zose ni magirirane ubuvandimwe bo ubuvandimwe twibufata nk'aho ari umuntu uzi rimwe n'undi muntu yasana nyina buriya n'abasangiye igihugu n'abavandimwe gusangira igihugu ni ubuvandimwe bukomeye abanyarwanda buriya dufite n'ubuvandimwe buturanga kurusha abandi kuko ntabwo muzabona ibihugu birenze bitatu cyangwa bine nko muri afurika bivuga ururimi rumwe gusa rumwe rwonyine ari rwo rugiye mu rwanda mu gihugu uzaba mu rwanda ntuzaba mu rundi ntabwo uzabona byinshi ururimi rero ruduhuza imiti iduhuza imyemerere iduhuza buriya ni ikimenyetso cy'ubuvandimwe bwacu abanyarwanda turababariye nubwo dufite aya mateka dutandukanyije amateka tube twihoreye ubu ngubu turebe izi ndangagaciro duhuriyeho niyo mpamvu navuye ko ikiganiro bijyanye n'amateka ntakihoye kuko cyari kuza kibavangira tuzagira umwanya wacyo ubu dufate izi ndangagaciro na kirazira zazo haba uyu munsi w'itorero ndetse no mu minsi iri imbere bikomeze bibe nka fondasiyo kubakiraho ubufatanye bufatanye n'ubumwe birahuye ni ukuvuga umwe akoze nyamwigendaho ntacyo yageraho nta kintu ushobora kugeraho mudafatanyije nta kintu abantu bagera mudafatanyije nta na kimwe niyo mpamvu ubufatanye ni indangagaciro ngombwa kandi ikomeye ubusabane kuvuga ntabwo abantu bagomba guhera mu bintu bavuna gusa agomba kubona no kwishima gusangira gusabana abanyarwanda bari barashyizeho umunsi wo gusabana bita umuganura ubu ngubu u rwanda rwari rwaragaruye uva buri wa gatanu wa mbere w'ukwezi kwa munani niyo munsi twashyizeho nk'aho munsi w'umuganura ubu uyu mwaka bivuze ko wa gatanu wa mbere w'ukwezi kwa munani uzaba ari ku itariki enye tuzabizihiza umuganura wavuga iki
impamvu babishyizeho icyo gihe ni uko ku muganura nibwo amasaka yaba yeze, ibigori yeze, ibishyimbo imyaka yeze, abanyarwanda bagashyiramo bagasangira ku buryo uwaba atarejeje. Kubera impamvu zitandukanye, wenda harakutayiza, harabaye izuba ryinshi, utarashoboye kweza bagasangira nawe bakamuhaho. Abayisilamu nabo bajya bagira umunsi wo gusangira n'abandi n'abakene. Murabona rero ubusabane nayo ni indangagaciro ikomeye kandi igomba kuturanga inama mu muco wacu. Ubuntu, kugira ubuntu. Kugira ubuntu nabwo ni indangagaciro ngombwa, kuko niba ufite icyo ushobora gutanga ugaha mugenzi wawe, icyo ni indangagaciro nziza. Ubuntu reka twe kubirebera no mu biryo gusa cyangwa ibyo kunywa. Ntabwo niga mu mashuri, hari igihe mugenzi wawe ashobora kuba arwaye cyangwa agize ikibazo runaka akaba yamara iminsi ibiri atataje mu ishuri, wowe mu byo wanditse muri note wafashe ukazamenya no kuzisangira na mugenzi wawe no kujya kumusobanurira uti igihe utaruhari dore ibyo twize. Ibyo rero ntiwabikora udafite nyinshi muri za ndangagaciro hariya twagiye tuvuga, ntibyakunda. Uzajya mwigendaho wifungirane twajya tugira abanyeshuri bameze batyo, n'ubu mu kazi tugira abakozi bameze batyo, ugasanga umukozi ntashaka gukorana na bagenzi ngo ngewe nshize urigiye mwigende muzana, cyangwa ugasanga umukozi ntashaka kumvira amabwiriza ahabwa n'abayobozi ngo ngewe simbyumva gutya, ngewe ndabyumva gutya ndabikora gutya, ngewe ntabwo ari cyo, ntabwo ari byo. Ubutabera nabwo ntitukabufate nka ari ushobora gutera ubwoba, ubutabera bwo gufite minisiteri y'ubushinzwe buriya minisiteri yitwa minisiteri y'ubutabera, ariko mu by'ukuri icyo ikora ni iki? Ni uguca imanza no kujera kuyobora imikize y'imanza, kandi ahantu hari ubutabera ubundi ntabwo izo manza zagombye kubaho. Tugomba rero gufasha minisiteri yitwa y'ubutabera kugira ngo reka tuyimakaze tuyime imanza. Imanza zituruka muri twe, imanza zituruka mu bantu. Imanza abantu bubahirije izina ry'indangagaciro bagiye babwira, nta rubanza rwabaho, ntabwo urubanza rubaho kubera ko abantu baguranye ubumwe, baguranye ubuvandimwe, hari uwabuze ubupfura, hari uwabuze ubutwari, hari uri mu manyanga, hari uri mu kintu kitari cyo. Ubutabera rero bunyuranyije urukundo. Urukundo narwo ntabwo ari urw'umugabo n'umugore, si umukobwa n'umusore. Urukundo ni indangagaciro ifasha buri wese kandi muri byose. Ngira ngo iki kijyanye n'indangagaciro nakwita ko ziri pozitifu, mwabyumvise, zinashobora kuba nyinshi dusanga mu muco nyarwanda, ariko nimufata zibiri n'iziri mutazemeye, mufashe ziriya gusa zizabayobora muri byinshi. Haba hano mu minsi muzamara n'itorero na nyuma yaho mu mashuri no mu bundi buzima muzaba burimo. Bo reka rero tujye noneho muri za ngeso mbi na babiri, zimwe muri zo nazo abanyarwanda basanze ziriya ngeso mbi ari zo zibangamira kugera kuri za ndangagaciro na ngiro. Amacakubiri ukuvuga ko iyo abantu bari mu macakubiri nta bumwe bafitanye, abadafite ubumwe kandi nta ntego bageraho, nta shaka bagira, nta butwari bagira. Icyakora ni ikintu kiri kandi giseye, izi za kirazira ziraseye. Ikindi ubumuga nigeze kubabwira ijambo ubumugabo butandukanye n'ubumuga. Iyo umuntu avuga ngo uriya muntu ni imbwa, murabizi namwe n'ujya mubwita nasa n'ujya kubyita mugenzi wawe ujye ubanza ubitekerezeho, kuko iyo uvuze ngo umuntu ni imbwa burya nta kintu aba asigaye cy'umuntu, nta kiba uretse kuba bahagaze gusa. Imbwa ariko nta kindi kuba uretse kumoka, iramoka ubundi ikarinda urugo, ariko imbwa hari ubwo yigeze kuko iyo yumvise ikintu kibi cyangwa iyo wayitoje irabimenyera, ariko nta kibi kibi. Umuntu yaba rero yirinda ubumuga, yirinda ubumuga. Ubwo muri se wumva impamvu umugabo udaciye ku gitsina,
turagusanga umugabo w'abakobwa uriya mugabo w'abakobwa ugitsina gutari ku miterere ye ntiyitwaye sinye imbaraga mu mureke nimba mu mugabo mushyirwa nagende nimba bo yabwite amakigasi ubunebwe ubunebwe nacyo muratumva ubunebwe rero ni uko utagira ubutwari ni uko utagira ishyaka ugasanga mu gitondo niba abatoza banyu bababwira ati saa kumi n'imwe buri wese agomba kuba yitayari agomba kuba yiteguye kugira ngo tujye mu myitozo tujye mu gikombe kinini ndetse ko nari niryamye batangira guhinga pe ariko ndumva arwaye ndumva mbabara aha n'aha batangira guhimba hinga utuntu dukurya kugira ngo utabyuke utajya mu gikorwa runaka ubwo ni ubunebwe ubunebwe rero ubusanga mu bato ubusanga mu bakuru ugasanga mu bakuru ibindi niho babwira ntimugere ko ari we wenyine ni ukuvuga ni risike ni ibintu tugomba kumenya ko tugomba kubyirinda kandi uko muzagenda mukura muzagenda musanga iteka ibi babwira nanjye babwira ni kwitekerezaho buri wese kuko ntawe utabigira ubunebwe ntawe utabigira ntawe utabigira ariko urabunesha urabunesha ubunesha kandi ntabwo ari ubuzima niba uje ku kazi mu gitondo hari igihe ushobora kubutukura ariko ukigira kuri za batanu cyangwa mu bindi bindi cyangwa ukajya gukora ibitajyanye n'akazi kawe ubwo ni ubunebwe ushobora kwereka abandi ko uri gukora ariko udakora ibishinzwe wikorera ibindi bintu bidafite akamaro ishyari ishyari ni ukurakarira ni ukubabazwa n'ibyiza undi yagezeho aho kugira ngo wenda bigutere umwete wo kugira ngo nawe umwigane uhagere ukajya ugira uti iriya mbwa kuki yirira kugira ngo kuki bamukunda kuki azi kuvuga neza kuki azi gukora ibingibi aho kugira ngo umushime ubone ko kuba abigeraho wenda afite ikarita afite aho udafite ariko nimushyira hamwe bwaba ubaye umwe nababwiye bwaba umwe nababwiye uzasanga ntabwo ugira karite n'izindi hari ikarita tudahuje ariko iyo mushyize hamwe za karite zibyara imbaraga ariko iyo muzanye ishyari nta mbaraga ziboneka kuko haboneka gusenya ishyari rero naryo ni ingeso mbi tugomba kwirinda ubugambanyi kuko biba byabaye bibi cyane ni ukuvuga ubugambanyi biba byabaye bireka kuva mu bitekerezo ahubwo bikajya mu bikorwa ubu dufite bahugiye dufite abanyarwanda yewe no mu myaka miliyari ariko bafite abantu bakuru basize bakoze ibi mu rwanda bakomeza kwigisha abana babo kwa mu rwanda ugasanga abana babo ababyeyi ni abagambanyi b'igihugu ariko n'abana nabo bagambanye igihugu kubera kutamenya amakuru nyayo kubera kubeshywa mwebwe rero naho abari mu mahanga n'abazajyayo muzagende muri za ambasaderi b'u rwanda nabo n'abuzwa bagambanye igihugu mwige kubayoboza no kuba igihugu kuri ku gihugu kugambana ni ikintu kibi cyane kandi si ukugambanya igihugu gusa ariko hari n'ugambanya mugenzi we ukamubeshya ugasanga umuntu rero arahindira ko ni ibinyoma kandi azitwara ibinyoma kugira ngo amwangize kugira ngo amuteze ibyago kugira ngo amuteze ikibi uburiganya uburiganya nabyo mwana ugomba kandi ibyo mwumva ibyo ari byo harimo kubeshya harimo ku uburiganya hazamo kwiba hazamo utuntu tutari ibintu bitari byiza na bukeye wenda mwebwe mu myaka mufite birashoboka ko mutari mwagera muri za ubu dusigaye tuvuga amagororero gereza dusigaye tuzita igororero gereza ni ahantu ho kugororera abantu kubarinda ariko muri gereza tujya tujyayo kuganiriza abantu bafunze tubabaza no gusanga harimo abantu bafite imyaka nk'iyanyu bakuze ibyaha kandi bakuze ibyaha ugasanga hari ibyaha byavuye ku buriganya dufite ibyaha byinshi biva ku buriganya isoko ye kwiba ugasanga umuntu yakoresha inyandiko mpimbano afite imyaka makumyabiri n'umwe wahimba inyandiko
zifite ubushobora kurigisa miliyoni magana atanu z'amafaranga y'u Rwanda cyangwa ni dufite ubu kubera ikoranabuhanga hari abantu bazi kujya mu ikoranabuhanga bakiba amafaranga bakoresha ikoranabuhanga kandi benshi ni urubyiruko imyaka nk'iyayo ubwo rero ni uburiganya urugero rw'uburiganya uburiganya rero abantu batakurwanyije bushobora kubasaba mu byaha bikomeye cyane mbaye urwo rugero rwa abajene dufitemo bafunze bakatiwe gukoresha ikoranabuhanga mu buriganya mu bujura bo ubutinzi sinacyo ni ikintu kibi iyo umunyarwanda avuga buriya ni umutindi ntabwo ari ubutindi bw'ubukene ubwo ni ubutindi bwo ku mutima ubutindi bwo ku mutima ntabwo ku muntu nta ndagaciro gisigaranye n'imwe bose izi za kirazira rero nagiye mberekanamo ingero nk'uko mbere nafashe indangagaciro nazo kugira ngo worohere kujya umenya muti iki kintu kizirana na kiriya iyi ndangagaciro izirana n'iki gikorwa cye bibafasha rero ntabwo ari sirebi nyinshi ntabwo ari byinshi ibi byabafasha rwose bo nyuma yo kuba nshoje nashobora ari gukomeza n'ibindi nifuje rwose ko iki kiganiro cyo gutangiza itorero ku kigero kigufi kigufi mbereka ngo iyo mpamvu nabwiye ngo umwanya muzabarangwa ntabwo uzabarambira kuko icyo igihugu kigamije abanyarwanda bafite imyaka iri hagati n'iyo mufite hagati y'imyaka cumi n'umunani na mirongo itatu ni mirongo itandatu na gatanu ku ijana mirongo itandatu na gatanu ku ijana by'abanyarwanda bafite imyaka ntiyari biravuga yuko mwebwe ni mwe igihugu cyubakiyeho ni mwe rwanda rw'ejo mwebwe muramutse mubonetsemo abantu benshi simbifuza nta n'umwe ubyifuza mubonetsemo abantu benshi barangwa na za ngeso n'inyakarihari icyo gihe u rwanda rwasenyuka ariko nimubonetsemo abantu benshi cyane ndabifuza ko mwabamo mwese kandi mugomba kuba mwese ni nako bigenda nako bizagenda mwese nimurangwa na za ntabwo twagiye tubona hariya u rwanda ruzabyibuha ikomeye namwe muzaba abantu bateye imbere muzubake ingo zikomeye muzakora imirimo ikomeye muzakira kuko mwibwira ko abashinwa kurusha kuki niba dushaka kubaka umuhanda ntimwabona ngo imashini iriho bitunganye umuhanda kuki tugomba kujya kuzana abashinwa na ziriya mashini zose nituba abanyarwanda bakomeye tuzagera ku rwego rwo gukora inganda twikorera ziriya mashini n'imihanda tujye tuyikorera tutagombye gusohora amafaranga yacu tuyajyana mu bushinwa kuri turikiya nabi nta kindi bisaba bisaba biriya bisaba ziriya ntabwo icyo nabetse bisaba no kwirinda izi kirazira nagiye mbaho noneho icyo gihe ntibasaba kugenda twubaka ibintu gikomeye kandi twubake igikomeye ikindi icyo cyiciro nabwiye cy'imyaka yanyu ni mirongo itandatu na gatanu ku ijana biravuga ko tugomba kubashakira imirimo nawe kandi mugomba kwishakira imirimo gushaka imirimo ntabwo ari byanze bikunze leta igomba kuba izaha abana bose barangije imirimo ahubwo tugomba kugira igihugu cyibatse igihugu gikomeye gifite ba rwiyemezamirimo bafite ubushobozi bubaka inganda n'ibindi byose bikenewe ku buryo ubumenyi urubyiruko rufite rubona aho rujya kubujyana mu gushaka akazi no gukora ibintu ntiduhabwe umusaruro wo leta n'amaso leta ahubwo twumve yuko imirimo igomba no gushakirwa muri twe bwacu kandi igashakirwa mu nzego zose twiyemeje kugira ikibazo cy'abantu leta y'u rwanda yohereje kujya kwiga si kera kujya kwiga mu gihugu cya isirayeli kwiga ubuhinzi iterambere ry'ubuhinzi no guteza imbere icyaro kuko isirayeli ifite ubuhinzi bwateye imbere kandi ikorera ku butaka butoya noneho dushyira amafaranga mu kohereza urubyiruko bajya muri isirayeli bariga bazana ubwenge ariko bahageze bagarutse baza kujya mu cyaro kandi yarize guteza imbere icyaro leta inabashakira ahantu bajya mu karere ka kirehe n'ahandi guhera ku muceri kuhira ibihingwa basore n'inkumi bafite ibyo turya hariya tukarekare kurushaho kujya i kigali tukagira amajipe tukagira amazutu
kandi yize guteza imicyaro n'ibyo yize abisemo leta yamwishyuriye arashaka kuza kuba mu mujyi rimwe mpamvu leta yacyaro nugiteza imbere kizahinduka umujyi ntabwo umujyi wavutse ari umujyi umujyi wabaye umujyi kubera ko abantu bagiye bawuteza imbere ibyo rero byavuye mu myumvire iryo jambo imyumvire niryo nsorejeho birabasaba rero iteka kugira mindset nziza kugira imyumvire inoze iyo imyumvire ipfuye biriya byose nababwiye ntacyo ishoboka ibyo byose bisaba imyumvire myiza kandi ibaha ko gukemura hano rero umwanya uzamara muri itorero nawo uba umwanya wo kwisuzuma muvuge muti ni imyumvire yacu usanga ko dufite imyumvire irangwa n'intoki cyangwa se dufite imyumvire ibogamye kuvuga imyumvire irangwa na ziriya ngeso mbi icyo gihe iyo mindset uyu mwanya uzabahe umwanya uzabere igihe cyo gusuzuma n'imyumvire mfite n'abayobozi banyu abatoza banyu icyo bagamije ni ukubaha imyumvire myiza ni ukubafasha mu guhindura imyumvire kugira ngo mube abakobwa inkumi abasore abagabo bahame koko ndabishyize rero kuzajya itorero ryiza nzajya nza kugasura uko umwanya uzajya ugiye uboneka ntabwo tuzabatererana yaba njyewe na bagenzi banjye n'abatoza muri kumwanga rwose tuzabuhatse ntimugire impungenge na ntoya bibahe icyizere gihagije iri torero murikore mwishimye muvuge muti tuzagenda ahubwo n'abandi bavuga batureberaho bavuga bati kuki natwe tutagiye noneho bagira inyota yo kuzaza nabo umwaka utaha murakoze ubwo reka nsoreze aha ngaha ari ijambo cyangwa ibibazo n'ibitekerezo twafata akanya gato tukabyakira hanyuma itorero rigakomeza murakoze gushimira ni ngombwa mu buzima gushimira ni ngombwa mu buzima tumushimire